Hello, hello, ladies and gentlemen. Sasa noneho ubu ngubu nje kubereka uburyo bushya NESA ishyize hanze bwo kureberaho amanota. Sasa nagira ngo urebe iyi video neza witonze, nurangiza ubashe kuba wasobanukirwa. Sasa injira muri Chrome yawe vuba vuba, numara kwinjiramo uze hano handitse search. Sasa tugiye gukora iyi video twirukanka cyane kubera ko ewan abantu bafite amatsiko yo kureba amanota yabo. Sasa noneho abantu batsinze ku bwinshi. Okay. Sasa uraza wandikemo hano hejuru ijambo NESA, uryandikemo neza witonze. Ukimara kuryandikamo urascrollinga uzamura. Iyi link ya mbere ntabwo iri gukora rwose. Abantu bakoze video babereka ko iyi link ikora, wapi, ntabwo ikora. Sasa urahita uscrollinga uzamura neza witonze, uza ahangaha handitse NESA post on X. Ahangaha uhita uhakanda neza witonze. Ukihakanda barahita bakugeza he? Barahita bakugeza ahangaha kuri X. Bahita bakwinjiza hehe? Kuri X. X noneho account nushake uba udafite application ya X muri telefone yawe, ngo navuga Twitter kuko niyo yabaye X, n'ubundi urabasha kuba wakinjira ubashe kuba wabona izi link. Murabibona neza, ni application mfite gusa nciye kuri Google Chrome. Sasa ahangaha mpise ngera kuri page ya NESA, ku rubuga rwa NESA, ariko nta account mfite. Sasa ahangaha bya account urabyihorera, utegereze biloadinge. Dore biri connection ni nkeya kubera ko abantu barimo barabyigana rwose bajyaho. Gusa njyewe ewana mfite connection, ariko izanjye ndabyizeye ziraganza izabo. Yes, murabibona neza cyane. Ahangaha murabona ko NESA, dore ngaha ku rubuga rwabo ndahageze. Murabona hano hejuru ahangaha ntago nakoze login, ntago ninjiyemo, nta account mfite, ariko gusa mbashije kuba nagera ku rubuga rwa NESA. Sasa ndascrollinga nzamura, scrollinga nzamura. Haha, sasa dore noneho ruzingiye, bro. Ahantu ruzingiye ni ahangaha. Ahangaha murabona batanze link ya mbere ya primary, ya kabiri akaba ari iya secondary. Sasa ahangaha ngiye gukanda kuri link imwe mbashe kuba naguha example y'ukuntu ugiye kuba wareba amanota. Sasa nkande ku ya secondary, ku ya primary? Okay, reka nkande ku ya secondary. Yes, ya segonderi nyikanzeho. Nyikandaho bisa biloadinga gutya, mwayibonye neza cyane. Sasa ahangaha dore ukuntu ino page imeze cya papa. Dore ino page kurebaho amanota ntabwo ari nka yayindi. Iyi noneho ni page nziza cyane igaragara neza cyane. Sasa ndascrollinga nzamura, nirangiza mbashe kuba nareba uburyo urubuga rwubatse neza. Nindangiza urayibona neza, urabona ko urubuga rudasanzwe, ntabwo ari nka rwa rundi. Sasa record yacu ndagira ngo idatinda, ubashe kuba washaringa inshuti yawe, ukore subscribe. Mbere na mbere banza ukore subscribe. Sasa nongeye gukubita example y'umukandida umwe wampaye code, hanyuma tubashe kureba koko niba ibi bintu bikora. Code 280 600 magana, okay, 251, sorry, 601. Ubwo urahita ukurikizaho ORC, sibyo? Ubyandike neza witonze. Urangiza uhita ushyiraho code y'umunyeshuri, uhita ushyiraho umwaka 2025, niwe muntu turi kurebera. Nurangiza kubyandikamo neza gutya, uhita ukanda hano handitse "Get my result", sibyo? Uhakande neza witonze. Ukihakanda barasearchinga. Ni abantu benshi barimo barayikoresha, niyo mpamvu irimo irihuta. Nurangiza ubashe kuba wategereza akanya gato. Sasa urabona ko uno muntu turebeye hejuru, ngiye guhera hejuru tubanze tubashije kuba twamumanuka neza cyane. Sasa iyi video nyikoze ikitaraganya, ubwo niwumva hari aho mvuga nabi wihangane, sibyo? Gusa urabona uyu munyeshuri bamuhaye congratulation, yabashije kuba yapassinga. Yes, uyu munyeshuri bamwita Bazubagira Reponse, murabona neza cyane rwose, 2025. Uyu rwose ni n'umuhanga rwose, reka tumuhe amashyi rwose. Murabona ko total subject amasomo 9, percentage yagize 73 n'ibice ibi ngibi mubona ntabwo nashobora kubisoma. Mention, urabona ko yabonye pass. Yes, urabona ahangaha rwose yabashije kuba yabona amanota meza cyane amujyana kwiga ku kigo kinakomeye. Bamuhaye kwiga tourism. Tourism murayizi neza cyane. Bamuhaye kwiga kuri Lycée de Ruhango. Yes, niho bamuhaye. Sasa murabona ko amasomo yagiye ayatsinda neza cyane: Kinyarwanda 69, physique agera 30, geography agera 62. Hanyuma okay, andi masomo ndabona connexion zitari kuyagaragaza neza, ariko gusa. Iyi video nyigarukirije ahangaha. Wowe ikintu uhita ukora, sharinga iyi video ku nshuti zawe uzi zakoze ikizamini cya leta, ndetse unakande subscribe. Yes, ndabakunda cyane. Ciao ciao.